barambwira ngo wowe ugira ikibazo akazura gafite humura, wowe urareba ugasanga twakwima akazi koko, wowe twakwima akazi uti rero mu by'ukuri akazi uragafite ntugire ikibazo. Ariko nkabona barabivuga batabyitayeho, ahubwo ukabona bakomeje kunkorakora, ubwo umwe ari gukora ku kibero nari ndicaye hagati, undi nkabona ari gukora mu bitugu, nagera nasa nk'umwiyatse, undi nkabona akuze, nyine bari barimo barankorakora byatari, mbona n'ibintu bari kumbwira ngo akazi ndagafite mbona bitari seriye pe. Narahemutse ndyamana n'abagabo b'inshuti zanjye uko ari babiri, abagabo babiri bose icyarimwe kandi mu gihe kimwe, ariko mve ngo naje guhuriramo n'ibindi byago baza kuntera inda, maje gutwita mbibabwiye bose baranyihakana, mbese ibintu byambayeho ni story ndende. Ariko ku rundi ruhande iyo ndebye mbona ari njyewe wizize pe, uti byagenze gute kugira ngo ndyamane n'abagabo babiri icyarimwe ndetse mu gihe kimwe? Ubundi njye mfite inshuti zanjye ebyiri z'abadamu, abadamu inshuti zanjye cyane, ni inshuti zanjye kuva mu bwana, turinda dukura, mbese twarakuranye turigana kuva dufite nk'imyaka nka 12, tuziranye na n'izi saha. Rero izo nshuti zanjye zombi zaje kurongorwa nyine tumaje gukura, umwe ararongorwa n'undi ararongorwa bashaka mbere yanjye, ku buryo bose uko ari inshuti zanjye bose nanabambariye mu bukwe, urumva. Ndetse na nyuma y'uko bamajije gushaka abagabo twakomeje ubushuti bwacu, ku buryo nyine nisanzuraga no mu ngo zabo nk'aho ari iwanjye, najyaga yuko mbishaka nkafata ibyo nshaka nashaka nkateka, kandi kubera nyine ubushuti twari dufitanye abo bakobwa bombi byatumye n'abagabo babo twisanzuranaho turamenyerana, nyine bakamfata nk'aho ndi umuvandimwe w'umugore we, undi nawe akamfata nk'aho ndi umuvandimwe w'umugore we, bamaraga ndi inshuti nyine y'umuryango. Mbese nanjye nageze aho ntangira kujya mbafata nka basaza banjye, urumva. Ubwo ni imiryango ibiri itandukanye, ariko twese turi inshuti, niyo miryango yose ni inshuti. Hagati aho rero abo bagabo b'izo nshuti zanjye bakoraga muri kampani imwe, gusa iyo kampani n'ubundi yari iyabo bwite, iyi barakoranaga. Rero rimwe ku kazi njyewe aho nakoraga baje kunyirukana, bamaje kunyirukana ubukene buragenda burankubita, ahandi natangiye guhindana buri muntu wese undebye akabibona yuko nakubiswe. Inshuti zanjye zangiriye inama zirambwira uti rero genda ujye gusaba akazi muri kampani ya bano bagabo bacu, byanga byakunda ntabwo bazakwima akazi kandi bakuzi uri inshuti yacu, urumva. Bampaye nimero, buri umwe yampaye nimero z'umugabo we n'undi ampa nimero z'umugabo we, urumva. N'ubundi nubwo twari inshuti ariko nta nimero z'abagabo babo nari mfite, oya, kuko niyo nabaga ngiye nko mu rugo rw'umwe cyangwa mu rugo rw'undi, nabaga ngiye nk'inshuti y'umugore we, ntabwo umugabo twari tuzanye ku buryo nari kuba mfite nimero ze. Ubwo bampaye, twari twicaye hamwe, buri umwe ama nimero z'umugabo we n'undi ama nimero z'umugabo we, baravuga uti uhamagara umwe natakwitaba uhamagara undi, bavugishe wumve, hari igihe baraguha akazi rwose, ntago haguma kubaho gutya, kandi bakuzi bagukunda nk'inshuti y'umuryango. Bo nahamagaye umugabo umwe muri abo bagabo babiri kuri telefone rwose, aho ngaho n'izo nshuti zanjye ziri aho turi kumva twese, nahamagaye umwe kuri telefone mubwira yuko umugore we ari umpaye nimero, ndamwibwira nyine numva n'ubundi yahise amenya, ndamubwira se ko nifuzaga yuko mwampa akazi ko maze igihe kinini nicaye mu rugo byashoboka. Uwo mugabo yarambwiye uti rero uze kuza nimugoroba duhurire kuri hoteli nka saa moya, ngo iyo hoteli niyo bari bakoreyemo inama. Arambwira uti uze inama irangiye tuvugane, ampa gahunda. N'izo nshuti zanjye zombi zumva pe, ndetse n'iyo nshuti yanjye ari we mugore w'uwo mugabo twavuganaga nta kibazo yari afite, baranyizeraga, nta makenga bari bafite, ntacyo bakekaga, baranyizeraga. Ndetse ni nayo mpamvu nanjye nahamagaye umugabo we nyiri naho ngaho nta kintu nikekaga na kimwe. Ubwo umugabo ampa gahunda yo kuhagera inama
irangiye saa moya za nijoro. Nyuma naje gutaha njye iwanjye nditunganya nk'umuntu ufite nyine gahunda n'abakire, tukaba turi buhurira ahantu hari n'abandi bashoramari bakorana. Nagiye nambaye neza nk'umuntu nyine w'umunyamashuri. Nyine amasaha yarageze njya kuri iyo hoteli bari bambwiye, ni hoteli ikomeye iberamo n'amanama. Njyayo, ngezeyo uwo munsi maze kugerayo ni nabwo abo bagabo b'inshuti zanjye twaryamanye. Uko byagenze nyine, ubwo nageze kuri hoteli mpita ntungurwa kuba mpasanze na wa mugabo wundi w'inshuti yanjye. Mbese abagabo babiri bose b'izo nshuti zanjye bose bari bakiri aho ngaho kuri iyo hoteli, barimo baranywa inzoga, bari abagabo benshi. Nabonaga arimo abagabo nka batanu, abandi barimo barataha, barimo barasangira inzoga. Barambwira ngo inama yarangiye, ngo yarangiye nka saa kumi n'imwe, ngo babinywere inzoga nyine baruhuka. Nagezeho nsanga bari kumwe, bari kunywa amayoga, ubona batangiye no gusinda nyine, bafite amagambo menshi uko nsanzwe mbazi, siko nabasanze. Ubwo barambwiye uti icara nawe ahangaha tube dusangira tunaganira. Banumiriza inzoga, bari barimo baranywa inzoga zihenze pe. Dutangira gusangira tuganira, ariko ukabona abo bagabo bafite irari pe. Mbona bari kujya bandeba, nkabona barimo baricirana utujisho abo bagabo babiri b'inshuti zanjye, nkabona barimo barajya barebana bagaseka bakicirana amasiri. Ndavuga se abo bagabo barimo baransotora ibiki? Sinabitindaho. Hashize umwanya abo bagabo batangiye kunkorakora, kuko twari twicaranye gutya mu ntebe imwe. Nagiye kubona mbona batangiye kujya batera sitori bankoraho, nkabona barimo barankorakora ku matako. Ndavuga se aba bagabo banyweye kuva ryari? Gusa simbigire nyine ibirenze, kuko narabibonaga ko basinze. Kandi nawe urabizi, iyo umuntu yasinze aba yataye kontrole, ntabwo nabigiraga impamvu nyine. Ubwo twagumye kuganira, ariko mbona nta gahunda bafite, bari kwinywera. Nyuma nibwo nababajije se murama akazi murabona biragenda bite? Barambwira ngo wowe ugira ikibazo akazi uragafite humura, wowe urareba ugasanga twakwima akazi koko, wowe twakwima akazi. Uti rero mu by'ukuri akazi uragafite ntugire ikibazo. Ariko nkabona babivuga batabyitayeho, ahubwo ukabona bakomeje kunkorakora. Ubwo umwe ari gukora ku kibero, nari mbicaye hagati, undi nkabona ari gukora mu bitugu, nagera nasa nk'umwiyatse, undi nkabona akuze. Nyine bari barimo barankorakora byatari, mbona n'ibintu bari kumbwira ngo akazi ndagafite, mbona bitari serie pe. Abagabo barakomeje barankorakora, ngiye kubona mbona umwe atangiye kunyinjiza amaboko mu ntuze nari nambaye akajipo kitisi. Mbona umugabo atangiye kwinjiza amaboko n'imbere nk'ushaka kunkora ku ikariso cyangwa ushaka gukora ku bintu. Undi wari uri ku ruhande rwanjye mbona nawe atangiye kunkorakora mu mabere. Niba ari uko nyine icyumba twari turimo bari barimo baze gukoreramo inama cyari icyumba kimeze nk'ikiri prive, nta bandi bantu bari bakirimo uretse abo ngabo bonyine. Ubwo rero nabo nyabagabo bakomeje kunkorakora, mbona noneho birakabije, nanjye ntangira kurakara, mbona ko batari seriye, ntangira kubiyaka, mbabwira uti birimo murakora ntago ari byiza. Urumva? Maze umwe abibonye ko ntangiye kurakara, uwo nguwo wanampaye gahunda ngo musange kuri hoteli, yahise abwira mugenzi uti reka twe kumurakaza, uti ngaho ugenda ujye muri kiriya cyumba, icyumba bari bafashe ngo niho hari contract, ngo ngende nyisome iri ku meza, nimbona nayikurikiza nabyubahiriza nta kibazo mpite mbizana dusinye duke ntangira akazi. Navuga uti Imana ishimwe, utariko nize umutima nkavuga uti basi nizere yuko iyi contract ngiye gusinya budake bisubira kubera ko nyisinye basinze. Bo narahagurutse aho ngaho, cyane ko nari nanabangamiye kwicara hagati y'ibigabo biri birimo birankorakora. Noneho njye naribazaga se nk'umuntu nzi uzi n'abagore babo bagabo ko turi inshuti, akabona abagabo barimo barankorakora mu majipo, uwo muntu agiye akabwira inshuti zanjye ntitwashwana, si njye warose mpagurukaho. Ndagenda njya mu cyumba bari bambwiye, nsanga harimo n'amabage yabo nyine, nsanga contract iri aho ngaho ku meza ndayisoma. Ariko byari ibintu byinshi, yari nk'impapuro nk'eshatu, byari ibintu byinshi
kuko yari ndende nyisoma nicaye ntuje rano aho mu cyumba aho neza kuri ameza nasanze iyo contract harara gacupa k'amazi nifatina ku mazi nsomaho cyane ko numvaga ntashaka no gusinda ewana ndagotomera ngira ngo nica inzoga amajije kunywa kuko bari banazimwishije nta gahunda yabyo mfite ngo tomera ya mazi nsanze aho ngaho mu cyumba mbona komeza ndasoma ariko ngeze nko kuri page ya kabiri mbona sinzi ukuntu meze nyine ngeraho mbona ndi kubona ibiyezi yezi yashize nk'iminota nk'itanu yonyine nsomye kuri ayo mazi ntangira kubona wagira ngo mfite ibiyezi yezi sindi gusoma neza umva nyine nkumva ndimo kurushaho kuzongera no gusinda ubwo byaranshanze ndavuga se aka kanya ntangiye gusinda mfata aya mazi ndongera ndagotomera nyamara ayo mazi hararimo ibindi bintu ndagotomera hashize indi minota nk'itanu numva noneho ahubwo uretse no kuzongera ndimo ndashyuha umubiri wose numva natutubikanye mfite icyokere byatari uwo mwanya nahise nkuramo agashati kuko nari nagiye nambaye ikote mo imbere harimo ishati mo imbere harimo agasengeri naragiye nkuramo ikote nkuramo ishati nsigarana agasengeri konyine kugira ngo mpumeke mbo nicara aho ngaho numva ubushyuhe bwanze gushira nkuramo n'isengeri noneho nsigarana isutiye noneho hashize umwanya numvishe mbangamiye ku rwego utabasha kumva nahise mpaguruka nkuramo na ya jipo nari nambaye maje kuyikuramo nibwo nahise mpaguruka ndagiye nafata cya rwa rugi rw'icyumba nigekaho ndavuga uti hatagira umugabo winjiramo agasanga nambaye ubusa nigekaho njyamo n'urufunguzo ndangije ndagaruka nkomeza kurwana n'iyo contract ndimo ndayisoma ariko ubushyuhe burakomeza pe ndatutubikana nyoberwa bimbayeho buriyongera numva noneho bigeze wagira ngo nicaye nko mu itanura nahise nkuramo ibintu byose nari nambaye yaba isutiye yaba ikariso nshyira aho ngaho ubundi ninjira muri dushe yo muri icyo cyumba nari ndimo njya muri dushe ubundi ndakaraba ndiyuhagira amazi akonje gusa nkumva narushijeho gusinda cyane ariko byibuze nagiye ndiyuhagira numva uko biri umubiri utangiye kumera neza ngaruka mu cyumba ngira ngo nze mfate isuwime nihanagure ariko mvuge ngo icyantunguye navuye muri dushe nje nkiva muri dushe nambaye ubusa uko nakavuye mu mazi nsanga ba bagabo uko ari babiri bicaye ku gitanda bombi bambaye ubusa nta n'umwe wambaye na bogisi nkibabona narikanze byatari isoni ziranyica mpita nsubira inyuma nirukanka kuko nari mbuze aho nkwirwa numvise isoni zinyishe kuko ni abagabo dusanzwe tuziranye turaziranye ni inshuti ni abagabo b'inshuti zanjye numvise binteye isoni kubabona ubwambure nsubira inyuma nirukanka ubwo barampumuriza barambwira uti gwino nta kibazo reka gwino kino ntugire ikibazo ndababwire se mwamereje iyi myenda ngira aho ngaho nkambara umwe yaraje amfata akaboko ahangaye uti reka ntukagire isoni uri umuntu mukuru aranzana ngeze ku gitanda mfata isuwime ndihanagura ariko ubwo nagiraga vuba vuba ngira ngo mpite nambara ndagije kwihanagura mfashije ipo umwe arambwira ute se ko mbona ugiye kwambara urabona akazi uri bukabone gute ndavuga se bihuriye he n'akazi byo kutambara umwe arambwira uti rero niba ukeneye akazi natwe gira ikintu duha kubera yuko n'ubundi ntabwo akazi kacu twapfa kugatanga muri iyi minsi nta mwanya urimo ariko niba ugakeneye nk'inshuti yacu nk'umuntu wacu duhe ku bintu twirongorere ubwo bari banasinze nawe urabizi abantu basinze utuduhe ku bintu twirongorere n'ubundi ntacyo tugiye gukuraho ubundi tuguha akazi nta kindi kandi uzajya ukorera amafaranga menshi cyane utarakorera mu buzima bwawe narababwiye uti ntago nabikora pe ntago naryamana namwe mwese abagore banyu ni inshuti zanjye ese urumva babimenye bamfata gute barambwira uti bari abihoreri barasa hano hari abahari umwe ahita ahaguruka araza umva yambaye ubusa buriburi ahita ahaguruka araza anturuka inyuma abamfashe gutya mu mabere nyine anyuza amaboko mo hano abamfashe amabere umva arayakanda arambabaza arambwira uti shareka kwigira umwana niba ukeneye akazi wowe twihere
baravuze uti niba utaduha tubwire none tusohoka muri kino cyumba ugende nta kazi turi buguhe ariko niba ugashaka duhe nabuze icyo mbabwira kuko sinari bubashe kwerura ngo uvuge ngo ndabyemeye reka reka nabwo nari mfite ubwoba bwo kubahakanira narabihoreye ndababwira ikintu murimo murakora ntago ari byiza mu gihe umwe yanturutse nyuma yankanze amabere yenda kuyaturitsa wagira ngo ni nk'ibipirizo cyangwa ikindi kintu arimo arakanda nagiye kubona mbona mugenzi we nawe arahagurutse kandi ubwo bari bashyukwe utagira ngo nagiye kubona mbona undi mugabo mugenzi we arahagurutse none ubu ngiye narabarebaga nkabona nta nubwo ari babandi nsanzwe nzi bari bahindutse kubera inzoga bari banyweye bari bafite imijinya bafite amahane bavuga nabi umwe mu gihe yamfashe inyuma yamfashe amabere arimo arayakanda nagiye kubona mbona undi anturutse imbere araza abamfashe gutya mu misaya umva aransoma ansoma kwa kundi umuntu agusoma ku ngufu nyine ngerageza gufunga umunwa umugabo ansoma ku gahato aransoma nararebye mbona rero byanga byakunda niba nshaka akazi kuko ngomba kuba hato byanga byakunda ariko nanone umva ntabwo nshaka kuryamana nabo kuko ari abagabo b'inshuti zanjye byaranshanze nkiri aho ngaho gusa ndavuga uko byagenda kose aho kujya mpemukira inshuti zanjye twakoranye reka nemere kano kazi gahombe nibwo nababwiye uti ngiye akazi kanyu ntako nkishaka umwe aba arambwiye ngo warangije kwinjira muri kino cyumba birahagije akazi wakabonye sitwabikubwiye ko wakabonye birahagije umva rero kubera nari nimeze nk'umuntu uri kuzongera ibintu nari mvuye kunywa nyine ayo mazi nari nanyweyemo yari arimo ibintu muri uwo mwanya mu gihe ntangiye gusa nk'uhangana nabo isereri yaramfashe gutya neza neza mbura kontorore babibonye ko mbuze kontorore nibwo umwe yafashe amaboko ndafata amaguru baranterura baranjyana bandambika ku buriri neza mbona gutya iki hejuru harimo hari ikaraga isereri iramfata byatari nahise mbibona yuko ahubwo bari babipanze kuko bari bamvangiye utuntu mu mazi bo ikintu cyakurikiyeho naje kuryamaho nta mbaraga nari nkifite zo guhangana nabo inkumwe yaje mbona atangiye kuza nyine ankoraho ibintu bitari byiza Mana sinzi uko nabikubwira ariko njya nshyiraho igitsina cye nyine hano gucya ku matama akisha ashaka kugishyira mu kanwa undi nawe nibwo yamanutse aragenda ajya mu bintu aratangira agerageza nyine kunkarisa ariko uburyo nari nanasinze sha ntaswenge numvaga pe habe ntaswenge na nyeya numvaga ntazi n'ibyo barimo nyine ubwo umwe yaragerageje birangira ntamenye ibyo bintu bye undi nawe ajya mu bintu arabanza akoresha intoki hashize umwanya agiye kumva umugabo yishyizemo amaze kuyishyiramo aratangira kuri ibyo akora njye ubwo ni ku bitotsi biri kugenda binyica kuko nubwo numvaga nasinze ntabwo kwari ugusinda gusa ahubwo natangiye kugira ibitotsi ntazi ahantu bivuye ntangira gusinzira ubwo niko bari kurongora umwe arangije kurongora nibwo yagarutse atangira kongera kunkora ku mabere ubwo abasimburanwe n'undi nawe aragenda ntakubeshye nta buryohe bwabyo numvaga reka nari nasinze biteye ubwoba ubwo barandongwe bakora ibyo bakora ibitotsi biranyica noneho ntangira kujya ndeba kwa kundi umuntu bari mu bitotsi sinzi ngo bandongoye igihe kingana gute sinzi ngo babikoze amasangahe naragiye ndasinzira ariko mbo nongeye kwicura mu gitondo ndeguka ariko umva amaguru arimo arambabaza singiye kunyara yebaba we numva ndababaye ndavuga uti se abagabo bandongoye bingana gute ku buryo ndi kujya muri toilette nkababara nyine wumve ngo kwa kundi bashobora nko kukurongora kikagenda kigashyuha kabisa ewana ukagira ngo baciyemo ibisebe kuko ntabwo babikoze mbishaka byanga byakunda kwari uguhatiriza cyangwa se byari nko gufata ku ngufu mbo bwarakeye ndashaka ndababura mbura icyo nkora ubwo ngiye kubona mbona telefone za nshuti zanjye zirimo zirampamagara buri umwe ari guhamagara yakupfa ndagahamagara mwana we ntakubeshye buriya icyaha ni ikintu gikomeye kuba yitaba byarananiye
byarananiye kubitaba ndavuga se ndababwira ngo iki ndabwira se ka kazi nakabonye ese mbabwiza ukuri yuko abagabo babo bamfashe ku ngufu mbigenze ndavuga uterekana yego bakareka mbanze ntekereze neza ubwo narahagurutse ndebye hirya ku kameza mbona hariho amafaranga cash mbaza ngangahe miliyoni eshatu ndavuga se amafaranga nayo iki mpita mbona n'urupapuro rwa contract nagombaga gusinya mbona handitseho ko nzajya nishyurwa 1600 sha mbona ni menshi pe nk'uko babimbwiye mbona bombi basinye ni njye wari usigaje gusinya bo bari babirangije byarandenze ndavuga se aya mafaranga yose bampaye nayo iki nawe urumva umuntu umaze igihe ari mu bukene ari n'amafaranga ubona kuva ubwa burakwishe ndavuga se aya mafaranga nayo iki numva birandenze fata aya mafaranga ndagenda nca kuri banki ndayabika niyo ntuze iyo contract ndayisinya ariko numva mutwe ndajagaraye nibwo nahise nerekeza mu ntara ndaza mba nkodesheje ari hirya ya hano iwanyu kugira ngo mbe ndimo ndaruhuka nyine mu mutwe nibura ndebe ko natuza cyangwa nkibagirwa ibyo bintu byambayeho ubundi nkongera nkasubira mu buzima bundi busanzwe ubu rero maze inaha ukwezi muri kino cyaro amaze ukwezi nta kibazo mfite mba numva nsa nk'uwatuje mu mutwe numvaga vuba ngomba gusubira kureba nyine mu buzima busanzwe na za nshuti zanjye nkazibwira ibyambayeho nkashaka ibyo mubyibeshya kuko mba numva nanone ntabasha gutinyuka ngo mbabwire yuko naryamanye n'abagabo babo ariko rero nanone ikindi kibazo mfite gikomeye ni uko ubu ngubu namaze gusanga burya rwose ubwo naryamanaga n'abari abagabo narasamye kandi mu by'ukuri bari abagabo uko ari babiri sinzi ngo nyirayo ninde sinzi ngo ndayishyira kuri nde kuko bose twararyamanye niba ndabigenza ni ntago mbizi gusa hagataho nyine ku kwezi kose gushize bari abagabo b'inshuti zanjye nyine barampamagaraga buri munsi kuva wa munsi nyine twabikoreye barampamagara kugeza na n'ubu hashize ukwezi baracyampamagara bibaza nagiye he bibaza mfite ikihe kibazo ariko nanze kubitaba mba numva no kongera kubareba biteye isoni mba numva no kongera kuvugisha inshuti zanjye kubwo ibyo bintu byabaye biteye isoni nkibaza se nanone ndaguma muri ibi uyu mwana ntwite we ntakeneye uburenganzira bwe akavaho neza nk'abandi bana niba bari abagabo nzahera kuri buri umwe mubwira uti tuzajya kwipimisha turebe se w'umwana muri mwe simbizi pe nuko nyine byangendekeye ariko nanone nkavuga se amakosa ni ayanjye amakosa nyine ku rundi ruhande nkabona nanjye nta makosa mfite ariko nanone ziriya nshuti zanjye nizibimenya zizambwira ute se kuki bikiba utabitubwiye ukagenda ukituriza ukwezi kugashira aho bugeze ndumva ntanasubirayo.